ngo nuko Imana y'icubahiro nayo ihindisha inkuba, ngo ni koko Uwiteka ahindishiriza inkuba hejuru y'amazi menshi. Burya iyo inkuba zikubita, imirabyo ikaravya, imvura igahorera, izo ni imbaraga z'Imana, iryo ni ijwi ry'Imana, nibwo bubasha bw'Imana tuba tubona. Ese hari undi muntu ushobora kuvuga ngo imvura igwa ikagwa? Ntawe. Ni ukuri mwumva ko izina ry'Uwiteka ari ryo rigize rifite icyubahiro. Mureke kuramya izindi mana, mureke kwishingikiriza ibitagira umumaro, mureke kumva yuko kanaka adahari ngo utabaho, kanaka adahari utarya, kanaka adahari bitagenda gutya, ibi biti bitabonetse ibi ntabwo byakunda, ibintu bikagenda bigakubira ikigirwamana, sibyo? Imana ari yo wizera, burya ntibagakoreshe, nta muntu ukwitayeho. Ntabwo iyi si yonyine niyo tugomba kubaho tugahangana nayo, kuko Uwiteka Yesu nashimwe bakristo bavandimwe, njye nitwa Jean Marie wamaze kwitaba Imana. Ushobora kwibaza ati ese wari uri he, wabaga hehe? Oya, ndahari. Nuko ariko hakunda umuntu abyuka yirukanga agashakisha imbereho, burya akavuga ati reka nze nkubitirize hirya no hino ndebe ko nabona ibirayi byo gutunga abana. Ariko nyine niko isi imeze, niko iteye. Burya nta hantu na hamwe bitagoye, kandi burya turi ku isi, ahantu hari hose satani yahadusanga, byaba bibi, byaba ibibazo bikomeye cyane. Ariko ntabwo satani yari aramiranye, ahubwo nari mihamwe no gushaka ubuzima, kwikanga mu gushaka imibereho uko bukeye uko bwije. Rero nyine nitwa Jean Marie umaze kwitaba Imana. Niba utarakora subscribe uratinze, ayikore none ahangaha kugira ngo ibintu byose bigende neza. Mu byo dukora byose tujye twibuka gusenga Imana, ari nayo mpamvu none natubwiye kubanza gusenga ngo twumve ijambo Uwiteka Imana yaduteguriye. Turagushimira Data twese uri mu ijuru, urakoze kuba akanya keza. Ndagushimiye ko buri umwe wese ameze neza, kandi ndakwinginze ngo Nyagasani ukomeze ubarinde mu buntu bwawe. Ikiganiro tugiye kugezwaho nawe uze kuza Nyagasani kudufasha tubashe gusobanukirwa n'ijambo ryawe. Turagushimiye ko byumvise mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amina. Umuntu wese rero tumwifurije kugubwa neza ndetse no gukomeza kugira amahoro ya Kristo, tumubwira ngo ature ibibazo bye Uwiteka, ubundi aramugororera kandi aramukiza, aramufasha buri kimwe cyose gishoboka cyane. Burya Imana iyo ituye ibibazo byawe, nta wundi muntu ntagakoreshe ushobora gukumva ngo bishoboke. Mama wawe se oya pe, mukuru wawe se reka reka, ntabwo byakunda. Abo mukorana se oya, nabyo ntabwo byavamo. Kandi uretse wowe ubwawe, umutima wawe ushobora kuba wavuga uti ndababaye, ndarushye, ndananiwe, agahinda ngo kimwe kukamenywa muri nk'icyo yatorewemo. Burya niko biba bimeze, biba bigoye cyane kugira ngo umenye ngo inkoko irababaye cyangwa bimeze bite. Irabyimenyera rero n'abantu. Iyo ufite akababaro, agahinda, cyane cyane noneho isi y'insazi imeze gutya, nta muntu n'umwe wakumva, biragoye. Ahubwo rero reka twumve ko Uwiteka Imana ari ukomeye ubuzima bwawe. Ese wowe ninde wita ko akomeye? Ese ninde waturira ibyaha byawe? Ninde wumva ko asumba ibindi byose mu buzima bwawe? Yewe uyu munsi hano namaze kubona yuko ari Uwiteka, ari Imana Nyagasani. Rero reka tugire inema yo kumva ko dufite uwo dukora ibibazo byacu, kandi tugomba kumubaha, tukabana nawe iteka ryose, ndetse akatumenyera buri kimwe mu buzima bwa buri munsi. Bityo tuzahirwa, tuzaronka, kandi tuzabaho ndetse ubuzima bwishimye, kabone naho tuba turwana n'ibibazo bitandukanye, turwana n'ejo hazaza hatatworoheye, twavuga tuti ejo tuzarya ikintu byose. Uwiteka Imana iyo ubu umutuye amaganya yawe, niwe ubikumenyera, ubundi bikagenda neza kandi agakumva kurusha abantu. Rero reka tuze kuza gusoma ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi 29, noneho haze kuza gudusobanura neza ese byagenda bite, n'iryari wakumva ko Uwiteka Imana ari we ukomeye mu buzima bwawe. Ese wowe wicuza ryari? Wohereza Uwiteka Imana akahe gaciro, sibyo? Uwiteka Imana tumenye ko akomeye, yarakomeye mu buzima bwacu bwose. Iyo tumwubaha kandi twumve yuko icyo twakwigira cyose arahari, kandi ariko tureba, ari ijuru bari kutureba. Reka dusome rero, ubundi twihute dusoza. Dusome mu izina rya Yesu,
ngo mwaturire Uwiteka mwabana b'Imana mwe. Ngo mugire mute? Mwaturire Uwiteka mwabana b'Imana mwe. Mwaturire Uwiteka ko afite icyubahiro n'imbaraga. Sibyo? Imbaraga ni Imana yonyine izifite. Nta wundi muntu ufite imbaraga. Rero mumwature muvuge muti Yesu niwe ukomeye, ni wowe mushumba, ni wowe wishyura amadeni, ni wowe burya iyo byanze umanuka avuga uti nshize akadomo, ni wowe burya amasezerano iyo yavuzwe nkazasorera ku muntu runaka, ni wowe uyashikiriza nyirayo kandi akazira igihe. Rero mumwaturire mwese mukizeze muvuge muti ni wowe ukomeye. Ku murongo wa kabiri akagira ati mwaturire Uwiteka ko izina rye rifite icyubahiro, musenge Uwiteka mwambaye ibyera. Ni ukuri mwumva ko izina ry'Uwiteka ari ryo rigize ute rifite icyubahiro. Mureke kuramya izindi mana, mureke kwishingikiriza ibitagira umumaro, mureke kumva yuko kanaka adahari ngo utabaho, kanaka adahari utarya, kanaka adahari bitagenda gutya, ibi bitabonetse ibi ntabwo byakunda, ibintu bikagenda bikakubera ikigirwamana. Sibyo? Imana ari wizera burya ntibagakubeshe, nta muntu ukwitayeho. Ntabwo iyi si yonyine niyo tugomba kubaho tugahangana nayo, kuko Uwiteka Imana wayigushizeho ni nawe uzi ubuzima bwawe bwose uvuvutse kugeza isa ndetse no kugeza uvuye mu mubiri yagutije. Rero mureze icyubahiro kuko izina rye ni ryo ryera, kandi tumusenge ni ukuri twambaye ibyera. Kwambara ibyera tumusenga ni iki? Ni gusenga nyine wamaramaje, umutima utagira ikizingo, uzira uburyarya, uzira ubugome, uzira ishyari, uzira urwangano, inzangano n'ibindi byinshi cyane bidashyira Imana icyubahiro. Aho ngaho icyo bishatse kuvuga. Rero ngo ijwi ry'Uwiteka rihindira hejuru y'amazi. Ngo ni uko Imana y'icyubahiro nayo ihindisha inkuba. Ngo ni koko Uwiteka ahindishiriza inkuba hejuru y'amazi menshi. Burya iyo inkuba zikubita, imirabyo ikarabya, imvura igahorera, izo ni imbaraga z'Imana. Iryo ni ijwi ry'Imana, nibwo bubasha bw'Imana tuba tubona. Ese hari undi muntu ushobora kuvuga ngo imvura igwa ikagwa? Ntawe, nta n'uzigera abaho. Igihe izuba ryatse rikaba ryinshi cyane, mwibuke uburyo twifuza imvura, abantu bakarira, imyaka ikagenda igashirira ikuma. Bigenda bite? Ninde utakamba? Iteganyagihe bakagenda bagashushanya bakavuga bati hateganyijwe imvura, twategereza tugaheba. Ibishyimbo byawe bigashirira ku musozi, bikaba ibibazo, ibigori bikuma, ahantu hose bigakara, inzara igatera. None se ninde utegeka? Ninde uvuga ngo imvura igwe ikagwa? Ntuteke Imana. Niwe rero byo kumva ukumva inkuba birakubise. Imana data ifite ubwo bubasha. Imana ni inyagitinyiro, ni inyacyubahiro, irakomeye cyane. Uwo uzumva yivuga nabi ntabwo wibeshe. Jyewe nzi aho yankuye. Izuba ryari ryaratse nuko imvura iragwa, ibirayi byanjye birazanzamuka, ibigori byanjye bigarura ubuyanja, akavura karagaruka neza, ibishyimbo byanjye birongera birera, kandi byari byumye, kandi nari niteze ko hazabaho umusaruro, ariko igitangaza cy'Imana kiba kirakoretse. Nzarebe iyo uteye ibihingwa icyo ari cyo cyose, ushobora no kwicara ugategereza ugaheba, ariko iyo havuye akanya gatoya ejo usanga byameze. Umugabo umwe rero ngo yaricaye ngo arategereza ngo arebe uburyo igishyimbo kiraza kumera mu butaka. Arategereza ewana yahumbije rimwe asinzira agatotsi kamuriye, nuko akangutse asanga igishyimbo cyagize gute? Cyabumbuye, kandi yari yarayirwanana ategereje. Rero bishatse kuvuga ngo Uwiteka Imana afite we ubwiru bwe, afite uko akora, sibyo? Birenze twebwe imitekerereze yacu, sibyo? Imana data rero niyo nyacyubahiro, niyo ikomeye cyane, mwite twese tumurire icyubahiro. Nitwa Jean Marie wamaze kwitaba Imana, mwibuke ko iyi ari Mutima Channel, mukore subscribe, mureke bitagira umumaro. Amacano afite ibibazo bigiye bitandukanye, ntabwo dushatse kuvugirana, ariko mureke twigire ku Mana, kuko Imana niwe murengezi. Ahangaha niho wakwiyandikisha, ubundi ukabugeze mu murongo neza uzakugeza mu ijuru, umurongo neza uragukura mu bukene, umurongo neza urakwirukansa kabisa mu iterambere rikomeye cyane, ubundi ukabona nta bibazo ufite, nta nzara, udataka inyota, nta kintu na kimwe kigukanga. Bikore nonaha rero, ubundi ngo ubuzima bwawe burahinduka aka kanya. Uteke Imana n'umugire icyizere, byose arabikora. Mu buzima bwawe uzabaho udasabiriza, uzabaho utarira, uzabaho nta kibazo na kimwe ufite. Yemwe naho byagutera uzavuga uti Yesu Kristo arahari ngo ubisoze. Ijambo ry'Imana rero rigakomeza ahangaha ku murongo agaragara ngo ijwi ry'Uwiteka rifite imbaraga, ijwi ry'Uwiteka ryuzuye igitinyiro, ijwi ry'Uwiteka rifite imbaraga, ryuzuye igitinyiro. Imana ni kuvugaho
ujye uvuga uti yego karame databuja nabyemeye kuko biratinyitse. Dusoza rero ku murongo w'ahangaha wa gatanu ngo ijwi ry'Uwiteka rimena imyerezi. Uwiteka amenagura imyerezi y'i Lebanoni, nuko ayikinisha nk'inyana y'inka Lebanoni, ndetse na Siriyoni ahakinisha nk'inyana y'imbogo. Ibi bintu niba dushobora kubyumva, ni ukuvuga ngo ikintu cyose gikomeye cyane Uwiteka Imana we aragihangamura, sibyo? Urumva aragihangamura ibyo ubona bigoye cyane, sibyo? Abigeranije no gukinisha icyana cy'imbogo. Icyana cy'imbogo se wapfa kucyegera gute? Ibintu byaba bigoye cyane, yaba yagukuye mu buzima kera, sibyo? Rero Uwiteka Imana arakomeye cyane, niwe utuma ibintu byose bishoboka, n'utuma turya, n'utuma duseka, n'utuma turyama tugakanguka, reka tumuhereze icyubahiro agomba, tumwature ibyaha byacu byose, tumwe tuti niwe ukomeye, niwe ukomeye, niwe ukomeye, tuve ku giti, tuve ku bantu, tuve ku bitagira umumaro. Mu izina rya Yesu. Nitwa Jean Marie, tumaze kwitaba Imana. Turashimiye cyane, turakoze subscribe baratinze. Ciao ciao, nawe utaha.